Uwiteka muko, musu uwiteka mama, ntabwo Imana izakangwa n'icyuricyo, ahubwo icyo ufite nimba ari icy'ukuri nicyo kizakurenge. Ariko nimba utunze kitari icy'ukuri, ndakurahiye umunsi uwiteka uzanye uburakari bw'inkazi. Niko Imana ya muve mu busaha. Eliya salame tangwe grayima noriate kote graya dore beshi mwarivanze no metase gaya kwitandukanya zarabananiye toperia semanda noria saide kote graya mwafashe ibizima no metangwe graya mubihindura ibi bose totiri gayima atari ko ndimanukiye niko Uwiteka avuze. Zenia motangwe kona buceye atari ko burije yemwe mpumyi nubwo mutabona ati dore burije elo metangwe graya mbese uzatambuka ute mu mwijima wicura burindi eno metangwe graya yemwe ni mumbi imbere mashe kuba murikira dore abanje bari ikimenyetso eno metore namwe bagabo ro metangwe graya nimukanguke munyegere muve mu mzisi kuko nababishatse bagiye kubisiga hayiwe pelia salame tangwe graya hatirizi maisha idaya elo metangwe graya umva urusaku rw'ibisaremwe hatiro meri salame tangwa no tengwe graya kamanira manutse mu bwami bw'isi. Imana imanukiye mu bwami bw'isi iritegereje isanga abacama bataritwaye neza. Imana ije gukubura we, Imana ije gukubura, Imana igeze mu bwami bw'isi dore isanze abantu bataritwaye neza. Imana isanze abantu baraciye imasa nabi. Imana isanze abantu barifase. Uwiteka Imana niyo mpamvu amanutse gukubura agakora ibitangaza. Zatala wimva narabacyashye mwanga kumva abandi zirigaya muhungira mu bihugu zakure hari njye ubisirigaya imanda etoria semanda hatabandi mutatanira kure ariko kunyubaha zarabananiye elo metangwe graya ndavuze ngo nimukanguke muhindukire hati kubera ko elo metangwa rariya sarande kota uko mwabibonaga dore birahindutse. Niko mvuganye nawe wiwe toria salame abasamba nyimwe nimwihane noria sema nkabajura mwe mwe mujya mu bapfumu peria salame tangwa hatubura kari bwanje dore bugiye gusukwa nimutiana etoria sema dore muye na kaga gakomeye shemwe toria kotegraya monye abashumba b'intama eno metangwa mbona barasiyobeje niyo mpamvu urizirigaya abashumba tangwa mbakuye ku ruhimbi ngazirigaya ngashyiraho abandi nitoranyirijwe toria semanda koria kotegraya kubera ko tangwa izirigaya intama zarenganye niyo mpamvu umanukiye no kurenganura izi ntama ni ku Uwiteka avuze. Ngusuze kandi mwifurize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha ituruka ku Uwiteka Imana. Nshuti muvandimwe udahwema kwikirira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Reka tuvuge ngo ineza y'Imana nibane nawe kandi umugisha w'Imana ukomeho ndetse n'abawe bose hafi na kure aho uherereye hose mu bice bitandukanye by'isi, rero amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'uburengera bwaryo diaspora mwese turabasubije kandi tuhaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana Danieli umukozi w'Imana, umuhanuzi w'Imana. Tumusanze hantu yari ari gusenga, niho tumusanze muri bwa buryo bwacu tuba tujya dushakamo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Hano igihe tujya kureba ahantu abantu basengera kugira ngo turebe yuko
hari uwo twakorana ijambo ry'Imana bitewe n'uko abari mu bihe byiza byo gusenga kandi ibihe byiza byo gusenga ni ingirakamaro ku mukristo wese ku mugenzi wese ugana mu gihugu cy'Ubujyu twahamusanze rero tugirwa umugisha dusanga arahari hanyuma abandi bantu benshi cyane bishushanye batwemera ngo turi bukorane nabo ibiganiro ariko tugize umugisha ko atwemere twa tugiye gukorana nawe ja ubutumwa bwiza kugira ngo ageze abantu b'Imana cy'Imana iri kuvuga muri iyi minsi. Mwene data Daniel uraho neza? Uraho neza mwene data. Namahoro. Namahoro turashimye Imana. Meze neza. Tumeze neza kuko Imana iri kumwe natwe. Rero iyo turi kumwe n'Imana turi mu bihe byo gusenga ni umugisha ukomeye tuba twahawe n'Imana. Yego. Tugiriwe umugisha n'Imana yuko twemereye tugusanza no gusenga. Ntabwo abantu bose basanga no gusenga bakwemerere ariko tugiriwe umugisha n'Imana kwa wowe twemerere. Imana iguhe umugisha mbere ya byose. Imana turawakiriye mu izina rya Yesu kandi impamvu tubemereye nuko tuzi ko namwe mukunda ubutumwa bwiza ndetse kandi akazi muri gukora sakanyu ahubwo nak'Imana. Yego. Rero ntabwo ari buri wese twemerera. Ariko iyo uje utumwe n'Imana ni abidi tukwakire kugira ngo dutangaze icumwuka bwira amatorero. Nge nahita nibaza nti ko tukubona hano waje gusenga amakuru mfite nuko nahamaze iminsi ese nimba taribanga iyi minsi uri gusengera iki Daniel? Mbo iyi minsi ndi gusengera ibintu bigiye bitandukanye ariko ik'ingenzi hari ibihugu ndi gusengera. Ndi gusengera ibihugu bigiye bitandukanye bino birimo imyigaragambyo. Oya sibyo gusa ahubwo ndi gusengera ibihugu bigiye bitandukanye n'ibitari mu imyigaragambyo ndetse sengera n'abantu bagiye batandukanye cyane cyane kiyo naje ku musozi hari ababamaye ibyifuzo bitandukanye kazaje kubitangira nje kubasengera Imana baba ari abarwaye abafite amadeni ababuze ikerekezo abafite ibibazo bigiye bitandukanye iyo naje kuri uyu musozi mba naje kugira ngo mbashe gusenga Imana Imana ibashe gukora imirimo n'ibitangaza. Ukemera ukitangira umuntu wake nta n'ikiguza guhaye koko ibyo ntibibaho nico nahamagariwe nabiguzi naka ahubwo umutima wanjye mpamanywa nawe kugira ngo nkore iki Imana yampamagariye mugiye nk'iki cyane cyane naje hari abantu barushye hari abantu barwaye hari abantu bafite ibibazo bitandukanye rero ni nge Imana yahamagaye kugira ngo mbashe kubafasha mbasengera Imana Imana nayo ibashe gukora ibitangaza iyo yizeye abona igitangaza k'Imana. Umuntu yakwibaza nanjye nabyibaza yego kuba uri gusengera abantu gucyo utagiye gushaka ibitunga umubiri inyungu zikura hehe inyungu mu gusengera abantu inyungu zivuye mu gusengera abantu mbo inyungu za mbere zihari nuko uwo nkorera ndamuzi kandi afite uburyo mpembamo kubera ko nabwo yakubwira ngo jya mu murimo wanjye ugiye kwitangira abantu banje uge gusengera abantu idafite uburyo impemba rero Imana ihemba mu buryo bugiye butandukanye nabwo nakicwa n'inzara nabwo nabura icyo kurya nabwo nabura buri kimwe kandi naje mu murimo ndi mu kazi naje mu kazi k'Imana rero nubwo Imana itanyeganyeza abano ndi gusengera kugira ngo ibakoreshe Imana yanyeganyeza n'abandi kubera ko ibiriho byose ibiri mu isi byose nibyo uwiteka Imana rero niwe muhamagaro wanjye iyo uri mu kazi uhamagariwe n'Imana utarimo wihamagaye iyo ukarimo uhamagawemo n'Imana ndetse kandi ari Imana ikubwiye ngo genda utihamagaye utijanye Imana mu buryo bwayo iragutunga igwaburi kimwe cyose ukenera rero niyo mpamvu ndi hano ndago nekereza ngo ejo bizagenda gute ndabizi neza ko hari uburyo Imana igomba kubigenza kuko ntabwo ari ubwa mbere si ubwa kabiri mbana n'Imana rero niyo muhamagaro waje ni ugusengera abantu b'Imana kugira ngo ababuze uruzaro barubone abarwayi bakire ababuze akazi bakabone abafite amadeni abashe kwishyurwa abafite imanza zibashe kuburanwa muri make ufite uburwayi bwananiranye abashe gukira rero nico kiba cyazanye hano ni ukugira ngo nkore umurimo w'Imana mu gengiki rero ababikora ni bakeya kubera ko buri wese afite impano buri wese afite uwe muhamagaro njega uyu niwe muhamagaro wanje niwe nahamagariwe n'Imana
nukubwiriza ubutumwa eshobora kuva hano ngiye kubwiriza ku rusengero ngiye kubwiriza ahandi yatandukanye n'ubundi ngaza kongera kugaruka hano Imana imbye ati ari umwana wanje uri muri Amerika cyangwa suri mu ntara runaka za chance wabuze ikerekezo urwaye abadayimoni bateye ihute cyane uge kumusengera cyangwa Imana ikambwira ngo perezida runaka zamukomeranye nakerekeza afite ati genda imusozi genda gutakamba mwana wanjye usenge Imana imaze mutabare mukize amaboko yenda kumusumira ngahitaza kumusozi mu miso maze ntazi usenge Imana iyo usenze abantu bajya kugira ko ibyo wasengiye byaso byakemutse byaje bajya kugira afite amagara nibeshe Imana imaze guhereza uruzaro nibeshe Imana Imana imaze gukiza indwara hari abasa bari basaze Imana yagiye ikiza nibitangaza binyuranye Imana yagiye ikora nibeshe Imana yahaye akazi hari uwari umaze imyaka atazara Imana yahaye uruzaro nibeshe bamamagara barwaye bari zarananiranye bari bariguje mu bapfumu bikanga ariko Imana ikitamurura hari abakobwa bari barabenzwe barabuze urushako zaranze ariko twasenze Imana Imana ikora ibitangaza rero ndagira nkubwire ngo ndahamagarwa cyane ariko mpamagarwa n'abafite ibibazo ndetse n'abasubijwe impande zitandukanye kuko nakira bose niki Imana yamamagariye mu gihe nk'iki muri make mu muhamagaro Imana yaguhamagaye urumva uko uri ko kwa neza urimo neza umuhamagara Imana yamamagariye ndawukora neza kandi nzakomeza kuwukora nubwo turushywa na byinshi ariko tugomba kurenga ibiturusha tugatera intambwe iteka muko Imana yaduhamagariye none ko benshi babona bahamagara batangira basengera abantu bagatangira bakuvuga ijambo ry'Imana ariko ejo gato wajya kubona ukuntu wamubwira ati nsengera avuga ati manzo mpibiguzi manzo mpituro ataye amavuta yaramvunye yego ati ntago nagusengera rwose nta kintu mpaye ntago nakugira ku musozi nta kimpaye rimwe n'imwe bakanabeshya ngo bagiye ku musozi batagiyeyo yego ese ko batangira no bameze neza icyabagushe ntago cyakugusha wowe ukamera nk'abandi bose nirihe bangukoresha kugira ngo utazamera nkabo icambere magaciro iki Imana yampamagariye kandi ngahagaciro Imana yampamagaye rero ntinya Imana mu gutinya Imana kwanjye nuko mpamya neza ndashidikanya ko umunsi navuye mu murongo w'iki Imana yampamagariye Imana izampana rero ntabwo nkeneye kubabaza Imana yampamagaye ahubwo ndifuza guhora nkora izo Imana igira gute ishaka abo rero bavuga ngo amavuta yarabavunye ntabwo ari ay'Imana mujye mucunga neza hari igihe aba atari ay'Imana rero ikiguzi ntabwo gusengera umuntu bisaba ikiguzi bisaba kwizera wowe ngiye gusengera ariko nawe ntabwo bivuze kutesha agaciro umukozi w'Imana ni byiza ko wubaha amavuta Imana yahaye umukozi w'Imana kuyubaha ntakundi nuko wizera icyo Imana yashyize muri we wamara kukizera ukakira gutabarwa hatajemo akazarawo hatajemo agasuzuguro no kumenyera umukozi w'Imana ndiyano kugira ngo ngusengere ubwo ndiyano kugira ngo ngusengere Imana igukize indwara ariko ntabwo ndiyano kugira ngo umenyere amavuta n'Imana Imana yamaye tuza ngusengere Imana igukize tuza ngusengere Imana igutabare nawe uzaha agaciro umukozi w'Imana wagusengera ndetse kandi ntuzasingize ahubwo uzasingize nde Imana ariko kandi bivuye mu mugambi wawe bivuye mu mutima wande umutima wawe bitavuye mu gutegeka kwanjye nakwibaza ngo ni gute umuntu amenyera amavuta y'umuntu hari umuntu umenyera amavuta y'umuntu ugasanga umuntu uramusengeye nguko nje nakira abantu benshi cyane ugasanga nakiri umuntu ndamusengeye simaze kumusengera na ubwe ati akira Imana ivuze ko igutabaye ugasanga gatangiye kuvuga ngo mukozi w'Imana bizanyura he bizaca muzihenze nje sinzinzwe kumenya inzira Imana inyuzamo igitangaza cawe ahubwo usabwa kwizera kw'Imana igira inzira zigize gute zirenga ibihumbi aho Imana yanyura ntabwo uhazi ubundi buryo umuntu amenyeramo amavuta y'umukozi w'Imana ntabwo umukozi w'Imana ari Imana ahubwo aragusengera Imana igakora igitangaza ku bw'amasengesho
Yego. Ariko ugasanga hari umuntu negeze naki namwakira ngira ngo ndimo kumusenge ndamusenge yararwaye Imana iramubwiye ati nzagukiza iramubwiye ati nzagukiza ariko kandi banzu uhagarike kuja mu bapfumu icoge yasenga garika kaja no mu bapfumu uko nako nukumenyera amavuta y'umukozi w'Imana nimba ngusengera ntuhinduke ugakomeza gusambana kandi ugategereza ko Imana igukorera ibitangaza ire ni kazalau ya mafuta watumishi wa Mungu ako nakamenyero n'ugusuzugura amavuta Imana yasiza abakozi ba birasaba ngo nimufashe icyemezo cyuko je Daniel ngiye kugusengera hinduka nimba wasambanaga bireke nimba wajaga mu bapfumu hagarika nimba wakoraga ibisangwa n'Uwiteka hagarika umenye ngo nafashe inzira kugira gute yo gusenga bibiravuga ngo na mugarago uceza abami babiri yego uko yava igihe cyose ugiceza abami babiri uje umenya ngo ako nakamenye Imana nikumbishurira nuko intabwo nzagusenga mu gihe cyose ukiza ngo ngusengere ukaja no mu bapfumu oya ntabwo imbaraga zange zikorana n'izo abapfumu imbaraga nkoresha n'izo Uwiteka Imana ndetse kandi naniyo mpamvu mba naje ku musozi kugira ngo mbasengere Imana mubashe kubuka shimira n'abantu bemeye kureka ibyaha bakemera kuza tugafatikanya hamwe tugasenga Imana shimira n'abantu bemeye kwemerera Kristo bakagendera mu nzira zayo shimira n'abantu kandi hari abantu nabura gushimira bashigikira muri uyu muhamagaro ari umuntu ugushigikira muri uyu muhamagaro akamenya kugiye ku musozi akaba yaguhamaza uyu nguyu ndakabura umugisha haleluya uyu muntu umenya ko wagiye kumusengera ureba uwo mutwaro n'uyu musozi warebye umusozi watereye uza hano ni umusozi munini cyane akakugurira amaso uyu nguyu ntukabura umugisha ntukabure gutunga ntukabura amaho uyu ntakabura umugisha haleluya uyu agacira amavuta y'umukozi w'Imana amen abandi bo abeshi turabafasha nibyo ariko imbaga nyamwishi ikunda guhabwa ariko ntabwo ikunda gutanga igihe cyose ukunda guhabwa utazi gutanga bizakugora cyane kwakira umugisha w'Imana nizo zagusengera nta nituro nzakwaka nta kiguzi nzakwaka uzanture ikibazo cyawe nzagusengera nimba urwaye nzagusengera ariko ujye umenya gutanga muri karitsiye utange mu rusengero utange gutanga niko kuza n'umugisha kuruta guhanga amen hari abantu bitanga rero akamenya ko nagiye ku musozi ndeze akavuga uti mukozi w'Imana pokea transport nta modoka ntunze ewe sindagura imodoka ariko ndabizi nzayigura mu gihe Imana izabishaka none nayigura cyangwa ejo rero akavuga uti mukozi w'Imana transport ugere ku musozi bitakugoye uyu nguyu ntakabura umugisha ubuga nasenga simusabira umugisha ntago bibaho rero Imana ijye ibaha umugisha ndabashimiye aho muri hose muritanga cyane Imana ijye ikomeza kubaha umugisha mu izina rya Yesu Kristo rero niwo murimo twahamagariwe ntawe subiza inyuma mwese ngomba kubakira kabasengera Imana ariko kandi akuna bituza kuzalau mafuta Mungu ametupaka reka tugushimire cyane kayite twite twinjira mu kicya kabiri kijambo ry'Imana cyangwa se ubutumwa message Imana yashyize ku mutima we kugira ngo uyihereze abazadutega amatwi bose ndagusaba kugira ngo usenge Imana ubundi ukomeze kunkagiye kuyobora ne karibo reka dusenge Imana murakoze cyane baba katika jina la Yesu Kristo baba mwenyezi Mungu Imana ikomeye cyane Imana ifite imbaraga Imana bwugamo bwabagutegereza Imana samba itarumba Imana data Imana ituzi kandi dusobanukiwe Imana bwugamo bwabagutegereza Mana turagushimiye we waremye ijuru n'isi Mana da enome tala salame tangwe gra Hetina sala wili man ya kote gra Mana ndagushimiye kubw'uyu musozi wemeye kongeraho mu mbaraga z'umwuka wera igihe cyose mamaze wabanye nangi
wemeye kumwana wawe nawe akandagira ni wowe umusanye data na inakubwiye ngo mvite message wa mai ariko simvite uburyo bwo kuzitambutsa uwabwe icubairo ko wemeye kwagerano mana ndagushimiye Kane muri salame tango megray rekugaragare muri zose mana ukoriza ubutwari data wigaragaza imenyekane imaraga zawe zigaragare abantu bose badukurikiye bakirimpinduka udukurikiye arwaye yakirimpinduka udukurikiye ari umushomeri yakirimpinduka udukurikiye yabuze kerekezo abone kerekezo udukurikiye arwaye akire udukurikiye mwami afite amadeni yishyurwe udukurikiye yabuze nsira abone Nzira, hallelujah. Zota la mori salame tango ye grai. Udukurikiye, zamu yobeye, manu biyobore, udukurikiranye, ayiwe, mwami uwiteka ari icyangiro, kimukurweho yakira igikundiro mu izina rya Yesu. Urakoze kugiye kubana natwe. Udukurikiye ari mu Bufaransa. Udukurikiye ari mwami ari muri Amerika udukurikiye ari Kigali udukurikiye ari mu ntara zigeze zitandukanye z'umujyi wa Kigali udukurikiye mwami haleluya ari mu Bwongereza udukurikiye ari muri East Africa udukurikiye ari Burayi uwiteka buri wese umwumvire ukora igitangaza mu ruhande rwe ngo bana natwe muri iki gitaramo kuri uyu musozi ukoriza ubutwari wigaragaze ndashaka ukize indwara sananiranye ndagira ngo utabara abantu batandukanye uyu munsi wa none bimenyekane kuri Imana ikora kandi ikora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ishimwe cyane turushimi Imana yo yaremye ijuru n'isi Imana igira neza bene data nubwo waba ufite ikibazo gitandukanye ariko Imana igira neza Imana iratabara iyo wizeye ubona igitangaza k'Imana iyo wizeye ubona gukora kw'Imana nubwo wakangwa n'imiryango y'iwanyu yose ariko wari wizera Kristo ubona gukora kw'Imana ubona imirimo n'ibitangaza by'Imana Nubwo baba barakwirukanye mu kazi ukaba muri iyi minsi nta kazi ufite ariko ukwimuamini Yesu araguhesha akazi mu izina rya Yesu Ndagira ngo wise urabona gukora kw'Imana. Wise urabona gushaka kw'Imana. Urabona ibitangaza by'Imana. Mungata kutende yame ugize. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana. Nishire muri message nyamukuru y'ijambo ry'Imana. Yego. Ahandi dusenge dutahe. Niko bibaza. Uzongera kugaruka kuri uyu musozi. Kuko ndacahari ugiye kugenda ariko jewe ndacahari mu izina rya Yesu. Deka dusome ijambo ry'Imana ry'ubutumwa Imana iduhaye gutambutsa neno la Bwana Isaya muri Isaya cyangwa se Isaya deka nisomere kugira ngo twihute Isaya 13 kumuronko waho wa munani dusome mu izina rya Yesu Kristo Bibiliya iravuze ngo 13 muronko waho wa munani baziheba umubabaro n'uburibwe bizabafata bazaba baranka umugore uri kunda bazarebana bumirwe mu maso bumirwe kandi mu maso abo hazatugengeza se n'umuriro dore umunsi w'Uwiteka uraje uzanye uburakari bw'ingazi n'umujinya mwinshi uhindure igihugu cyose imyirari urimbure n'abanyazaha bo muri cyo bagishiremo inyenyeri zo mu ijuru n'ubukanga bwazo ntibizaka izuba rizijima rikirasa n'ukwezi kikuzava umwezi wako nzahana bisi mbahora ibyo bakoze bibi n'abanyazaha nzabahana mbahora gukiranirwa kwabo nzamaraho ubwibone bw'abibone n'agasuzuguro k'abanyagitinyiro nzagacisha bugufi amen haleluya
Imana ishimwe cyane. Reka some na 12 ni kumwuka mbwiye. Haravuze ngo zatuza abantu babe ingume kurusha izahabu. Nziza ndetse umuntu azaba ingume arushe izahabu nziza ya Ofeli. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguyu munsi uwiteka ugiye gusohora. Uyu munsi uwiteka Imana ugiye gusorera ku nyamaswa. Uyu munsi uwiteka Imana ugiye gusorera ku zaremwe zose. Uyu munsi uwiteka Imana ugiye gusorera ku bintu byose. Zabari ibiriho, zabari ibihumeka ndetse kandi nibihumeka neza ibihumeka na uwiteka aje gusoza umunsi wayo kubana. Ngo kandi jambo ry'Imana ryambwiye ngo umunsi uwiteka uzanye uburakari bw'inkozi ngo kandi kiwumanuye nguje kumara ubwibone bw'abanyabibone abantu basigaye barimitse ubwibone abantu basigaye barimitse ibizabijya bitandukanye ariko umunsi uwiteka mama umunsi uwiteka mwene data dore uzanye uburakari bw'inkazi kandi uje kumara ubwibone bw'ababibone uje kumara agasuzugura abanyagitinyiro mufite umunsi uwiteka uje kumara ako gasuzuguro kanyu mwabanyagitinyiro helometa la salame tangwe gra tutelia salame tangwe gra helia salame tanguma tutelia salame tango megra umunsi uwiteka uraje kandi uzanye uburakari bw'inkazi izo mwimitse mu mitima yanyu ibigirwamana mwimitse mu mitima yanyu uwiteka aje kubirimbura. Hey, tenimo salame tangwe grai. Umunsi uwiteka muko, umunsi uwiteka mama. Nabwo Imana izakangwa n'icyo uri cyo. Ahubwo icyo ufite, nimba ari icyo ukuri, nicyo kizakurenge. Ariko nimba utunze kitari icyo ukuri, ndakurahiye. Umunsi uwiteka uzanye uburakari bw'inkazi. Niko Imana yambwiye ngo mbabwiye. Umunsi uwiteka uzanye uburakari budasanzwe. Umunsi uwiteka icyo gitinyiro cyawe ako gasuzuguro kawe Imana yakugiriye neza Imana iguha akazi ariko agasuzuguro gatoye mu mutima wawe gateye Imana uburakari Imana yakugiriye neza uraryama ugasinzira ariko agasuzuguro wimitse umutima wawe kagiye gutuma uburakari bw'Uwiteka bukumanukira. Mane yaguhaye kuzara ubona n'ibishoboka ariko witwaye nabi igenzura neza witwaye nabi niyo mpamvu witeka Imana ije gucaho ako gasuzuguro kawe nta kizagukiza pe talia salame tangwe grai hayiso blele ko tangwe grai ma talia salame tasema eto pelia salande manda etangwe grai lala salame tangua Imana yambwiye ngo topwe grai salame tangoma tila salawima haleluya jeta la wiri manda peni mo tangwe grai zeli wasanima re pelia salame tangwe grai lala wiri gai, zeliya motangwe grai, Imana iramanutse mu bwami bw'isi, Imana imanukiye mu bwami bw'isi, iritegereje, isanga abacamanza, bataritwaye neza, Imana ije gukubura we, Imana ije gukubura, Imana igeze mu bwami bw'isi, dore isanze, abantu bataritwaye neza, Imana isanze, abantu baraciye imasa nabi, Imana isanze, abantu barifase, Uwiteka Imana niyo mpamvu amanutse gukubura agakora ibitangaza. Zeta la wili salane kote grai. Toria salamema. Toperia sema. Tangwe grai. Lala wili ma. Toteria salane. Enia salame kote grai. Sheta la wili manda. Peria salame wa. Tuteria segrome. La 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 la. Tela sala wili ma. Eno metangwe kaja. Peni boli ya salame mana. Shetala wiri gaja. Zoli ya motangwe graima. Haido birishada. Eno tangoma.
Rete la sirima. Reta ngwe grai. Shali wa kose grai. Bili mori ya salame tangwa. Eno metango kose grai. Jeta nibo. Bili ya salame tangwa. Eni ya salame tansemanda. Etangwe grai. Erali salame tangwa. Peli ya salame tangwe grai. Imani kavugana na bantu bose batuyisi toperi ya semanda eliya salande kote graya nduwiteka eno metangwe graya nimube maso musenge elo metangwe graya muve mubsaha eliya salame tangwe graima noliate kote graya torebeshi mwari ivanze no metase graya kwitandukanya sarabananiye Toperi asemanda, nori asaide kote graya, mwafashe ibizima, eno metangwe graya, mubihindura ibibose, totiri gaima, atariko ndimanukiye, niko Uwiteka avuze. Zenia motangwe graya, haizo biri fome, tuteri asegome, kavuga ngo buri wese nasenge, eno metangwe graya, uve mubidatunganye. Toperi ya semanda Heli ya zaidi kote graya Muve mubida fitu mumaru Hati kubera kotangwe graya Lori ya salameta Hati veshi mura humye Mura vona isirigaya Mura vona bucheye Hatari koburije Ye mge mhumye Nugo mutabona Hati dore burije Elo metangwe graya Mbesu za tambu kute Mumijima wichura burindi Elo metangwe graya yemwe ni mumbi imbere mashe kuba murikira turabanje bari ikimenyetso eno metangwe graya nari azaidi kote graya mureke gusubira inyuma ahubwo tangwe graya nimugira umwanya nori asemanda munyegere ati kuberako ubutunza abantu biringiye tere buhindutse ubusa ntago bubarengeye ku munsi ukomeye niko mvuganye na Remori salame tangwe graya Tuteri ase gloria Edome sirigaya Nori ase manda Toperi ase ma La wirigaya Dorije chimivurungano Enome tangwe graya Munguni zitandukanye Totiri sirigaya Hatikari gaima Hatikandibiri sirigaya Yomidu gararo Elome tangu manda La izirigaya Dori urie mobeshi Dore beshi tangwe graya elome tangwa dore bazimire mu myobo ereziligaya imanga eno peri asema atari kunyegera uzamurinda ati ni kangwa ati esirigaya bagore namwe bagabo rome tangwe graya nimukanguke munyegere muve mu byisi kuko nababishatse bagiye kubisiga hayiwe Peli ya salame tangwe graya Hatiziri maisha idaya Elo metangwe graya Umburusa kurugibusare mge Hatiro meri salame tangwa No tengwe graya Gavu angodole kia Talabiri manda Dori chivu ye chinini Dore chila hirimye Kandijiri ziri gaya Dore jitembe ye kuyandi mabuye Elo metangwe graya Zose vila temge Hateni graya Atari kichakomeye elo metangwe graya lawiri shada eno metangwe graya nori asemanda toperi asemanda niryemeye lawiri gaya gukomerera mu butaka ritanyeganyega nduwiteka imana eno metangwe graya dore nzasiga umumaro utari umumaro azatembanwa nicyo kibuye niko mvuganye na Rimo salame tangwe graya etoperi asema nababure keshi mwanga kumva narabacashe mwanga kumva abandi zirigaya muhungira mu bihugu zakure hari njye ubisirigaya imanda etoli asemanda atabandi mutatanira kure ariko ku
kunyubaha sarabananiye elome tangwe graya ndavuze ngo nimukanguke muhindukire ati kuberako elome tangua rari ya sarande kota uko mwabibonaga tere birahindutse niko mvuganye ngaha wiwi tori ya salame tangua tobili shata eni ya kotangua rabi la salame taya eni ya semanda etangwe graya hati ni mngihane reli ya semanda ngaba samba nyimge ni mngihane nori ya sema ngaba shura mge nge mujamu wa pfumu peri ya salame tangua hatu urakari bwanje dore bugiye gusukwa ni mutiana etori ya sema dore muhuye na kaga gakomeye shemwe tangwe graya elo metasema dore abo nkunda ndabacaha ndetse nk'abahana nuko nimwihane muhindukire nzabagirira neza ripeli ya salameta etangwe graya lala salame tangua dore midugudu itandukanye toberi ya salame tangua dore iheranwe n'umwijima lometa semanda ndetse kandi muri uwo mwijima talawiri gaya hamanukiye inyamaswa zishonje etori ya semanda lalawiri gaya lopeli ya sema kugira ngo zikubure ibiri muri uwo mwijima enome tangwe graya mbese ko murangaye etoni ya semanda kandi igihe gisohoye toperi ya zirikuwa enome tangwe graya lawiri gaya havuga ngo ndi uwiteka imana talimiri manda dore zirigaya imanda ndasengurutse topiri fome muri zirigaya ima reli ya salame tangua topiri fome reli ya semanda seri ya kote graya monye bashumba b'intama enome tangua mbona barasiyobeje niyo mpamvu uri zirigaya abashumba tangua mbakuye ku ruhimbi ngazirigaya ngashyiraho abandi nitoranyirijwe tori ya semanda kori ya kote graya kubera ko tangua izirigaya intama zarenganye niyo mpamvu umanukiye no kurenganura izi ntama ni ku Uwiteka avuze re salame tangua hayisobiri fome etango masema ni mwihane muce bugufi musenge ati kubera ko talabiri fome nitegereje inzara inyamaswa nto zimaranye igihe elome tangwe graya ni mutihana lawiri shada zari ubuzima zabigabisa etangwe graya izo mwita isuzugurwa niko mvuganye nawe toperi ya salame tangua hayisobiri fome eni ya kote graya havuga ngo tangwe graya lala siri gaya enome tangua nori ya semanda taperi ya zaidi kuwa mugiye kumva inkuru enome tangu y'ikimenyetso mu mudugudu muturaniye hati kubera ko talawiri gaya ndi uwiteka imana seri ya semanda mbonye umwanda unuka dereje gukubura etoperi ya sema nje kubiba amahoro enome tangwe graya hati kubera ko nabonye ari umwanda gusa noteri ya sema nimuhindukire tori ya sarande kote graya uwasengaga rimwe asenge kabiri utasengaga yige gusenga wagendaga musaha ahindukire hati kubera ko ibihe bikomeye birabaye niko mvuganye nawe re salame tangwe graya etoperi ya sema ayayayayayayaya turabakuye mamada enome tangwe graya namwe muraho mwarangiza ngo risirigaya muri kumamagara kandi mwarakoze ikizira nimubaze mwihane mubabarirwe etori ya sema nezibiganza etoperi ya sema umuntu niyumvijwe ijyanye hagasirigaya hagakingura urugi nzinjira dusangire
peni ya salame tangua maze nanje mukize umujinya wenda gutera etope ya semanda umuntu wese niyininire ndetse asenge asengera n'umuryango we ati kuberako talawirigaya ya salame kota yemwe ntagiye mugifite ahubwo nagaye gatoya nuko nibwo maso muhindukire toperi ya semanda hasigaye zirigaya amasaha makeya etoperi ya semanda beshi ubwo bazanyambaza nibambone bashake nibambone etoperi ya semanda ati ndavuze ngo hasigaye amasaha make ni kuwiteka avuga nyina lo peli ya salame tangua kabwira bari mu bihugu z'amahanga etori ya salame tangua kavuga ngo nimwitware neza etokori ya salame ma muhindukire mukiranuke ateri ya salame tangue graya kuko nimudakiranuka elo meta semanda ati muzabona ishano lori ya salame kota kandi muzahura na kaga gakomeye tomeforia kavuga ngo nimuhindukire mwirinde ikibi mwitandukanye n'ibizira mwe kwiyandurisha izo kurya z'ibwami kubera ko ariho muzarengerwa ku munsi ukomeye rari ya salame tangu kumva ijwi ryanjye agahindukira azaba amahoro masa kandi umunezero udendeza uzaba kuri we ibihe byose ni ku Uwiteka avuze amen. Haleluya. Amen. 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 Mana ndagushimiye. Mana ngushimiye kugira neza kwawe. Mana ngushimira ukundo n'imbabazi zawe. Mana ngushimiye gutabara kwiza kwawe. Ndagushimiye kubw'abana bawe. Mana uhabwe icyubahiro kubw'ijambo ryawe. Mala salame tangwe graya. Ndasengera abantu bose bari impande zitandukanye. Mana data bigaragarize. Ukora igitangaza. Umuntu wese akubone. Abone gukora kwawe. Imirindi yawe isendere mu mahanga y'Iburayi. No muri Afurika. Usendere umwami. Uke muri sananiranye. Utanga agakiza kuba gakeneye. Ineza yawe isendere. Kandi gukomera kwawe. Kugere ku muntu wese urakoze kubikoze kandi kubigeje neza kuko ijambo ryawe ritunganye imirimo yawe yose uyikora n'umuravu urakoze Yesu amen. Imana ishimwe cyane. Ijwi ry'Imana ryambwiye ngo abantu musengere igihugu cya Uganda nge kubona mbona hadutse ikibazo gikomeye cyane. Ngiye kubona mbona nabonaga inyamaswa nyinshi cyane muri ico gihugu cya Uganda. Ngiye kubona mbona muri izo nyamaswa harimo inyamaswa zagiye zibyara zifite abana nabo mbona ziba inyamaswa nyinshi cyane. Ngiye kubona mbona iyo nyamaswa ikuze kurusha izindi mbona irapfuye imaze gupfa. Ngiye kubona mbona izo nazo ziratatanye mbona zitangiye gutatanira kure mbona zitangiye kurya abantu bagiye batandukanye. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo umuntu wese ukunda Uganda hari n'abanyarwanda bariyo hari n'abandi bakunda igihugu naje nimwe cy'u Buganda ariko Imana yambwiye ngo musengere Uganda cyane kubera ko Uganda hari inyamaswa itangwe graya la la wili mandi ya kote graya igiye kugira ikibazo gikomeye kandi izindi ngenzi zazo zizasendera ndetse zitatanire mu bindi bihugu kandi aho bizazizagera hose hazaba ikibazo. Ndagira ngo musenge cyane abasenga musenge Uwiteka Imana yambwiye ngo dore inyamaswa irapfuye kandi inyamaswa igiye guteza kaga etala wirimanda igiye guteza kaga
iseria motangwe graya rarasiri gaya parikingi zitandukanye talamirima igiye guteza kaga amashamba atandukanye yemwe banyarwanda kasi banyafrika abari burayi rimwaguruke dusenge kubera kodore umwijima wicura burindi bitewe nuko inyamaswa igiye gupfa izindi nyamaswa zikigaba nabonaga ziri kwigaba mbona ziri kwigaba mbona abantu batangiye guhunga batazi yo bahungira mbona abantu batangiye kurira batazi icyabatabara hayiwe mbega inyamaswa zifite inkazi mana we musenge cyane mwaguruke musenge mana yambwiye ngo ni musenge cyane kubera ko ibikomeye bibayeho uri musahindukire umunyazareka ingeso ze ukiranirwa reka ibyo yibwira agarukira uwiteka aramugirira ibambe wenda ku munsi mubi uwiteka yazamurokora dore ibikomeye biraje ateriko kandi bigiye gusiga umuntu wakiranutse umuntu warinze umwenda we ni ugiye gusigara ariko utararinze izo kwizera utararinze umwenda we ayiwe dore nabonaga abantu bari kwinjira mu myobo ntibagaruke yemwe nimuhindukire dore impfu zibaye nyinshi dore abato n'abakuze nimuhindukire kuko impfu zibaye nyinshi ni ku Uwiteka Imana mbwiye dore nkarabiye mu maso yanyu ntabwo nzagaruka mvuga buno butumwa nimutihana ntimuzavuge ko Imana itavuze dore impfu zibaye nyinshi Imana ibagirire neza amen ndasoje Imana iguhe umugisha mwene data ku butumwa nta kintu njya ndenzaho nawe mu basenga nawe usengere icyo gihugu cya Uganda ahari Imana yakigirira neza natwe ikatugirira neza nimba nta kintu ndenzaho turagusaba utange nimero za telefone kugira ngo wakwifuza ibirenze kuri ibyo ngibyo aze kukuvugisha nurangiye usengera abantu b'Imana ni karibu murakoze cyane no gukomeza gusenga ni 0788 41 92 0788 41 92 0786 kuri WhatsApp iriho wayihamagara wayibona ni mushaki ubwami bw'Imana bigishoboka kuko abonwa ni mu mwambazo akiri bugufi umunyazareka ingeso mbi kandi ukiranirwa areke ibyo yibwira mana data ndagushimiye gushimiye kugira neza kwawe ndagushimiye kubw'iyi message itambutse ndi kuri uyu musozi mana uhabwa icyubahiro reka amatwi agiye kuyumva agira umwete wo kugushaka no kureka ibyaha no guhindukira amatwi agiye kuyumva ureke data mwiza ureke ahindukire kandi umuntu wese uca bugufi agusaba kubabarirwa no kubohoka umugirire ibambe umuhore umugirire imbabazi kubw'ijambo ryawe urakoze kubikora kandi kubanye nabo ukabagirira neza ukabahira muri zose ni mu izina rya Kristo Yesu amena Imana ibahe umugisha.